twongeye kubasuhuza. Twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wongeye gutungurwa dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Ni inkuru yanditswe na Edith Rwibutso. Tugeze ku gice cya 53 cy'inkuru yacu. Gusa niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 52 cy'inkuru yacu, twari tuvuye kureba inzu tuzaturamo nyuma y'ubukwe bwanjye na Jane. Twahise dukomereza Remera hahandi Jane yanjyanye ngo dukomeze kwiganirira. Nyuma yo kubaza Jane icyo yashakaga kumbwira, yambwiye ko papa we yamusabye kujya gusinya amasezerano mashya y'ubufatanye na kampani bagemura ibikoresho by'ubwubatsi mu Buhinde. Ni urugendo Jane yarambwiye ko papa we yamusabye gukora mbere yo kubana kwacu. Ese kuki papa Jane yamusabye ibi? Aho nta kibyishe inyuma, reka dukomeze inkuru yacu. Gedito natuwaje neza. Ubwo naracecetse gatoya biranshanga nawe arabibona, nitse umutima nuhura mu maso ndamureba. Jewe bon, ushatse kuvuga ko uzazinga imyenda ugashyiramo n'inkweto ugafata valise yawe ukerekeza mu Buhinde? Jeanne, chérie, nyine nuko yambwiye, kandi nyine niba atazajyayo nta wundi wajya usibye njye. Kandi chérie, iyo kampani niyo iduha ibikoresho hafi ya byose dukoresha. Yewe bebe, ubu wambwira ko uramutse unsize nabaho gute ntagufite? Jeanne, nanjye niyo mpamvu nanze kugira icyo musubiza, kuko kugusiga nanjye ndumva ntabishobora. Niyo nabishobora byanyangiriza umutima bikomeye. Yewe none se bebe, ko nabonye papa wawe akomeye kandi agifite imbaraga, hajya buriya ntasanzwe agira ingendo hanze y'igihugu? Jeanne, chérie, asanzwe azigira, ariko muri iyi minsi afite uburwayi bugiye butandukanye, kuko ntabwo abeshya afite imbaraga nke. Jewe bebe, none se uramutse ugiye hanze next week wagaruka ryari? Jeanne, chérie, nanjye icyo nakimubajije yambwiye ko byibuze nagaruka nyuma y'ukwezi. Jewe bebe, basi se niba wenda kujya byemejwe ko ari wowe uzajyayo, ntabwo wakwihangana tukabanza gushyingiranwa hanyuma ukazagenda nyuma? Jeanne, chérie, ahubwo ako kantu pe, mbiga we yegusha ndabimubwira, kandi kuko birashoboka. Ibyo ari byo byose niyo nagenda, ndabizi nubwo nzajya nguka bakaba impande yanjye sinkubone, ariko nzaba nsize umugabo wanjye. Njyewe erega ndagukunda cyane kandi wanyibagije byinshi nanyuzemo, ku buryo ndamutse nkuza nagira sheke mu buzima. Jeanne, humura Edi, nawe urabizi ko ngukunda cyane, kandi ni ukuri ibi ndimo pe, nanjye byanyangiza kugusiga undeba. Gusa iyi ntambara ni wowe nyirwanira kandi tuzatsinda. Ubwo tukiri muri ibyo James yahise antera umufuniko, njye na Jane duhita twikanga dusanga we na Saha bari kudufotora. Ndebye ku meza nsanga hari agaplato kariho ifi n'ifiriti ku ruhande. Yewe Jeanne, hano hahindutse inyanja, ndi kubona amafi yaduteye twese. James nyine natwe twayiburaga muri ubwo bwato, niyo mpamvu twabafotoraga. Gusa mugira amafoto meza kabisa. Umufotogarafu uzabafotora ku munsi w'amafi yanyu azabanza bishyure. Guys, twese twarasetse tugwa hasi, reka Jane we nabanje no kumuhungiza. Jewe ariko James, urashaka ko ndwariza umugore imbavu ataranbyarira Petit Edi kubera kuvugishwa koko? James, ihangane nanjye sinjye, niyi nyanja turimo ifite ibiremwa by'Imana bihumura neza. Ubwo Jane yamaze gutuza afata amazi atangira kudukarabya intoki, asoje dutangira kwirira agafi tuniganirira. Dushoje ni Saha wahise uhaguruka bari utwoza intoki. Ibintu byari biryoheye amaso yanjye cyane. Ubwo asoje aragaruka aricara. Yewe reka mfate umwanya muto nongere kubashimira ko mukomeje kutubera inkingi ya mwamba mu buzima bwacu. Ibyo bikaba byaraduteye amahirwe menshi, harimo n'ay'uko ubu nturijwe mu ntera nkaba manager wa kampani nkorera. Bose what? Jewe bidasubirwaho kandi bose wow. Jewe tunywe tujye dushimira Imana kuko ikomeje kwerekana imbaraga ze zirenze zacu, kandi ikatwereka ko byose bishoboka nta kwiheba mu gihe dufite ubuzima. Bose wow.
ubwo twazamuye ibirahuri turasoma turacurura. Sarah na Jeanne sinzi aho base bajyana gato, nsigarana na James ahita atangira kumbaza. James, bro, felicitation, ni ukuri byiza nk'ibi njye birandenga, ariko se ko nabonye usa n'uwinginga Jeanne kandi nzi ko bitajyaga bibaho, noneho byagenze bite? Njyewe, bro, ni ngombwa ko mubimenya wowe na Sarah. Jeanne afite urugendo vuba aha mu Buhinde, azagaruka nyuma y'ukwezi, gusa twumvikanye ko azagenda tumaze gushyingirwa. James, nanjye nicyo nari kukubwira mbere, humwa natwe turahari kandi tuzabafasha muri byose. Kudesha po rero, wabonye inzobere manager wa kampani, twese. Yewe yanjye se James, reka iyaba yo ndayizi zaba irinze iriya, ariko buriya iriya iragukwiriye njye nayishimye pe. Yewe urakoze cyane bro, nanjye ndabonye ari nziza, gusa burya ubukode burajyana sha James, ibyo byo bro. Ubwo tukiri aho twahise tubona ba Jeanne baje. Sarah afite porte document ishobora kuba yari irimo impapuro, barongera baricara. Sarah, twatinze? Yewe cyane, ahubwo nari ntangiye gufungura kuko ngo nyibaza aho muri twese. Sarah, ngaho Jeanne nababwira akantu tuvuye kuzana rero. Jeanne, wowe se wababwiye? Ufite isoni? Sarah, ratubu nari mvuye gufata contract, nabonye akazi. Twese, wow. Ubwo Sarah twamuhaye felicitation nyinshi. James atuma indi round dukomeza kwishimira Sarah, gusa amasaha akomeza kwicuma, ariko nta wifuzaga gutaha. Gusa umunyarwanda byivuze neza ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Byabaye ngombwa ko duherekeza abana twishimira bagasanga ababyeyi. Ubwo turahaguruka twerekeza ku muhanda dutinyira Sarah na Jeanne, ubundi turikura turataha. Ubwo nahise mfata akamoto kangeza mu Biryogo, ngezeyo nsanga Kadogo yaryamye, nanjye mpita nihina mu buriri. Nakangutse mu gitondo ntangira gutekereza ibihe bibi nagira Jeanne aramutse ansize. Buri gisubizo mpita mbyuka njya muri douche nditunganya ndasohoka, singira Kadogo yo kujya ngeza ku muhanda, nurira moto nshaho. Ngeze ku kazi mba mbonye imodoka iparitse hanze, mbona ni iya perezida wa kampani yacu. Ndakomeza nyura muri biro ye, ndakomanga ndinjira, ahita ahaguruka aransuhuza birantungura. Perezida, bite Shahidi, ndabona wazindutse. Ni byiza, nanjye naje kare, hari icyo nshaka kurangiza gukora hakiri kare. Njyewe, ni byiza rwose, courage boss. Perezida, cyane rwose, ahubwo se sha, nari nibagiye kukubaza, nturagira amahitamo ngo umugisha wiyongere ku wundi? Erega abakobwa banjye ndabazi narabibyariye, ni abana beza kandi bavukanye imbuto. Ubu bwari wowe wasanga ukirijenganya. Yewe boss, ibyo ufite abana beza cyane. Perezida, ntiwumva se ahubwo korasha, none se ni Chanel cyangwa ni Shanice? Bwira sha, bwira ntangire mutuzo ukazajya gufata neza. Njyewe boss, buriya bari abakobwa bawe usibye n'undi wese, umuhaye guhitamo byaba ari ikizamini gikomeye. Gusa nuko njye narangije guhitamo, naho ubundi sinari kubishobora pe. Perezida, ntiwumva se, uvuze ijambo ry'abagabo sha, ahubwo dukwiye kwicara tukaganira neza nkamugushyingira rwose ku manywa y'ihangu, ukambera umuhungu wanjye ndetse n'umukwe wanjye. Njyewe boss, ubu nahisemo yitwa Jeanne, turateganya no gushyingiranwa mu minsi iri imbere. Perezida, niko se sha, ko nzi ko abakobwa banjye mbazi neza, ubwo wasanga kandi nanone baratangiye kwiyita twa tuzina twanyu mwiyita muri iyi minsi. Ubu se ndamenya Jeanne ari uwuhe kuko mu bakobwa banjye? Njyewe, erega ntabwo ari umwe mu bakobwa bawe, ahubwo baje basanga buriya narahisemo. Perezida, niko se sha Eddie, ngo baje basanga warahisemo? Oya rwose, oya Eddie, ugomba kurongora umwe mu bakobwa banjye nabonye ari wowe musore nashyingira. Njyewe boss, erega nanjye simbanze, ahubwo nuko baje basanga n'ubukwe twararangije kubutegura kandi biri vuba cyane. Perezida, reka maze no ku munsi w'ubukwe birapfa, kanswe ubu nta na invitation yawe ndabona. Njyewe boss, nta kundi gusa ndabashimira ko mwampaye bashiki banjye mu gihe gikwiye, nari mbakeneye cyane. Perezida, Eddie, ubwo koko byageze aho bagira bashiki bawe kandi naratekereje kuguha umwe muri bo ngo umbere umukwe? Njyewe boss, mwarakuze cyane kungabira ibyiza, kandi kuri ubu ni bashiki banjye nkunda cyane kandi namwe muri ababyeyi banjye nkunda cyane. Perezida,
aha nibyo sha bajyaga bambwira ko urukundo rugana aho rushatse kandi ngo amahitamo y'umuntu iyo yaje ntamusiga. Ubwo nawe yakugezeho rero, ariko ntacyo ntibizambuza kugufata nk'umuhungu wanjye. Rwose buriya nabonye umuntu abakobwa banjye bishimira. Yewe murakoze cyane, ndabashimiye. Perezida, ngaho komeza ujye mu kazi, buriya turashaka umwanya muri iyi minsi twicare tuganire ndebe ko hari icyo nagufasha muri iki gihe uri kwitegura kwikiza imbeho yo mu buriri. Yewe murakoze cyane kandi nongeye kubashimira. Ubwo nahise nsohoka nkomereza muri biro yanjye, mpura na Roro ansuhuza nk'umuntu tudaherukana. Roro, Idi, uraho umwana wa, gira ukingure nkubaza aho ugeze utegura ubukwe. Ubwo kuko nakinguye Roro ndi inyuma, turinjira baricaye. Roro, niko se Edi, ko numvise wabuze amahitamo ahora arongora ndi. Ngewe wabyumviye he se Roro? Roro, nanjye sinoroshye di, nabonye winjiyemo harya ngira ngo hari ibindi bibazo byakuziye. Nawe urabizi ko ndi umusirikari wawe. Nahise ntega ugutwi rero numva ibyo bavugaga byose, gusa nanjye ndagushimiye muhungu wa, kuraha rwose uzi guhitamo kandi nahise mbona ko iyo wakunze uba wakunze. Ngewe urakoze Roro, humura kandi ukomeze kunsangira nanjye bizampire. Roro, Bikira Mariya we, humura ndahari rwose, nzakubera marene. Ngewe urakoze cyane marene wacu. Ubwo Roro yasohotse n'ibyishimo byinshi, nanjye ntangira akazi nako haje nyinshi. Numvaga ndi amfahume rwose, bigize nka saa 5 mbona urugi rurafungutse, mbona Destiny arinjiye ariko yari yarananutse cyane bikabije. Numva ndikanze ndetse mugiriye impuhwe, ndikiraho ibyo nari ndimo byose. Arakomeza aho nari nicaye, akurura agatebe yitunze aricara. Destiny, Edi, wihangane kuba nkurogoye ndetse nkaba ngiye kugutesha umutwe, ariko nta yandi mahitamo nari mfite. Ngewe nta kibazo rwose, ahubwo se warakize neza. Destiny, Edi, n'umutima wanjye wose ndagushimira ko wamfashije ukankiza urupfu. Rwose mbabarira ku byabaye byose. Mu gihe namaze hariya kwa muganga nasubije ibihe inyuma, mbona hari ntari umuntu. Nakoze byinshi cyane ngira ngo wenda unkunde, ariko mu by'ukuri njye sinari ngukunze, ahubwo niyibagije ko umutima w'umuntu ari wo umutera gukundwa. Edi, nciye bugufi imbere yawe mfukamishije amavi y'umutima, ndakwinginze umbabarire kandi numfashe ukambabarira, witegure Destiny mushya utigeze ubona mu buzima bwawe. Ubwo njye namwitegerezaga mu maso ntahumbya, ariko mbona ko ibyo arimo kumbwira bimurimo. Buriya iyo umuntu avuga ukamureba mu maso ubona ukuri cyangwa ukabona ikinyoma. Uwo munsi nabonye ukuri kwa Destiny, numva ko ibyo ambwira bimurimo, maze akomeza kumbwira. Destiny, Edi, ndabizi nshobora kuba ntakwiye imbabazi, ariko nanone ndabizi ko imbabazi zibaho. Basi niba utaranambabariye nyumva byonyine. Umunsi wa mbere nshaka kuguhemukira, nagishije umutima inama, ariko nawe uranga, unyemeza ko ngomba gukora ibishoboka byose ngo nkube urukundo aho rushoboka hose. Yewe n'ibyo nagukoreraga nkubwije ukuri, kuri njye byari ubwa mbere. Gusa nabonye uri umusore wifitemo byinshi byiza kandi wiyubaha, mpitamo kubungabunga mu bandi ngo wenda ngire umunezero. Gusa nasanze byose nta mutuzo, ahubwo byari ibyishimo by'akanya gato. Edi, ngushimiye ko wambaye hafi ukirengagiza igihome nagushizemo nyuma yabyo ukaza no kunsura, ndetse ukanzanira na Brandine nari nashatse kugira igikoresho cy'ubugume bwanjye. Edi, nirengagije imbabazi zawe ubwo nari maze gusubira mu nama y'akazi nshaka kukwirukanisha. Ubwo nabonye Destiny atangiye gucika intege n'utubaraga duke yari yifitiye turashira, mbona amarira atangiye gushoka ku matama, ikiniga kimubuza kuvuga. Jewe, Destiny, ihangane werera rwose narakubabariye. Destiny, uya Edi, n'ubundi ntacyo ndamira, kumbona inyuma ariko ku mutima narashize ntacyo bimaze. Jewe, Destiny, humura imbabazi ntaho njya kuzigura, zindimo rwose kandi zihora hafi. Destiny, Edi, urambabariye. Jewe, humura rwose nakubabariye kera, erega ntagukosa kutagira imbabazi kandi ntagukoserezwa kudatanga imbabazi. Ibyo bitariho umuntu ntiyakwitwa umuntu, ariko nanone wakwitura ineza wayikugiriye, ariko ntiwakwitura inabi wayikugiriye.
ubwo nkimara kubwira ibyo Destiny yahise arambura ukuboko buhoro asatira ukwanjye ko ari kurambitse ku meza amfata mu kiganza arankomeza yubika umutwe yongera kurira nanjye ntangira gukora iyo bwabaga ngo hatagira ubona umwana w'abandi arira imbere yanjye hashize akanya aratuza maze n'akajwi gatarambwira Destiny Eddie iyo abaga abantu bose twageraga umutima nk'uwawe iyo aba nanjye wanize ibikurimo nkabaho nk'uko ubayeho ayo marira ureba nimba mutima ziyanteye Eddie urakuze cyane kandi nta kwitura Imana izakwitura ikigukwiye njyewe urakuze gushima Destiny ubwo Destiny yahise ahaguruka ageze ku muryango arahindukira duhuza amaso ubundi arakinga nanjye ntangira gutekereza byinshi ku byo yari amaze kumbwira ariko nanga kubitindaho mafashe telefone nsangamo mise dikoro ndebye nsanga ni iya Jane mpita muhamagara vuba vuba yifata yihuse Jane hero sweetie yewe babarira mukundwa wambuze nari bizi ukuntu Jane humura nabiketse gusa nyine nagushakaga cyane nagiraga ngo uvugane na papa ariko ndaza kukubwira yewe ngo mvugane n'umusaza Jane yegusha nyine ni kuri biriya byo kugenda gusa nako ndaza kukubwira yewe bo nizere kuzana inkuru nziza Jane chérie humura ndakubwira yewe ndagutegereje kandi ndagukunda cyane Jane nanjye ndagukunda Eddie wanjye bye ubwo nahise nkomeza akazi nk'uko bisanzwe amasaha akomeza kwicuma bigeze igihe cyo gutanza ibikoresho nerekeza mu Binyogo ngikata ngo manuka agahanda kajyaga mu rugo banumvise ihoni ndahindukira nkitegereza neza mbona Jane asohotsemo nsubira inyuma musanga mugezeho ndamuhobera cyane ariko mbona atishimye yewe bo kumbona utishimye wagize ikihe kibazo Jane chérie shambabarira unyumve ubu nguhungiraho yewe ye ngo mpungiraho humura disi yiziresha none se niki kiguteye kumpungiraho Jane ntangiye kwiheba pe noneho amahitamo yacu ndabona atangiye kugerwa ku mashyi yewe bebe bimeze bite koko babarira umara impungenge Jane chérie nyine kare nguhamagara nashakaga kuvugana na dada ukamusaba ko yakwihangana nkazajya mu Buhinde nyuma y'ubukwe ariko yambwiye ko ntacyo twahindura ku cyemezo cye ngo kuko contract dufitanye n'iyo kampani yo mu Buhinde ivuga ko iyo bibaye ngombwa ko bakora prolongation bagomba kuyisinya mbere y'uko iya mbere irangira kandi ngo iya mbere izarangira mu byumweru 2 biri imbere chérie nakomeje kumubaza uko byagenda mubwira ko kujyayo ntabyanze ahubwo nshaka ubukwe ubundi nkabona kugenda mubwira ko kugusiga bimpangayikishije ibyo arabyumva ariko akomeza kumbwira ko nta kibazo kirimo niba koko dukundana kandi nkaba ntazatinda ngo twakwihangana ukwezi kumwe nawe tugahita dukora ubukwe yewe yambwiye ko azadufasha muri buri kimwe cyose tuzakenera mu bukwe chérie ubu maze kumbwira ko ibyangombwa byose yabibonye ndetse ngo none amusange mu mujyi mfashe gushaka ibindi nzakenera ko numva nangiye kugira agahinda gogo ngewe bo ko numva se ahubwo byose byarangiye kweri Jane chérie njye sinshaka kujya rwose ngewe bebe njye nari natekereje ko basigiye tumaze gukora ubukwe twajyana ukwezi kwa buki tukakujyoherezayo none ndumva nabyo bitagishobotse ubu kuko ntacyo twebwe twabikoraho Jane chérie reka mbyanga ariko ubundi ubwo naratuje ndatekereza neza ntangira kwibuka agaciro k'umubyeyi mbona bidakwiye ko Jane asuzugura papa we ndetse akirengagiza n'inshingano z'akazi kuko nubwo kampani ari iya papa we ahembwa nk'umukozi byongeye kandi akaba nta wundi wasinya contract igihe papa we atagiyeyo ndamwitegereza maze ndamubwira yewe bo niba koko naragenewe kubana nawe ntakizabibuza ndumva bitaba ari byo usuzuguye umubyeyi wawe ndetse n'akazi kawe kubera ngewe nanjye nta mahitamo nabigiramo please bebe emera ugende kandi nzi ko tuzabana sinshidikanya ko Imana ari wowe yampaye ngo mbere byose nzagutegereza nihanganye nzi ko utazatinda ngo mpugore ubwo Jane yatangiye kubunga amarira mu maso Jane Eddie mbabura wintera agahinda ndakwingiza ndagukunda kandi nindamuka ngiye nzajyana intimba ku mutima ngewe bo nanjye sinzasigara norohewe
gusa wumve ko aho bigeze ntacyo twabikora kitari gusaba inema yo kwakira ibidutegereje kandi tutabisohokamo neza. I swear my lovely Jeanne, ndagukunda, humura nzagutegereza nyuma y'iminsi 30 yonyine nzi ko tuzongera kwishima. Ubwo agahinda kaduteye amarira yanjye atemba ajya mu nda, Jeanne anjyama mu gituza nkomeza kumuhumuriza. Hashize akanya katari kanini mureba mu maso, muhanagura amarira ubundi muha kiss, turahindukira dusubira ku muhanda kajye kureba papa wari umutegereje. Tugitera intambwe mbona agiye musamanuka tuba turahuyahobera Jeanne nanjye ndamusuhuza, biba ngombwa ko dusubirana inyuma. Tugeze ku modoka mubera Jeanne wari wasuhiriwe cyane mu maso, asezerana agiye ubundi yinjira mu modoka aradupepera, nanjye nk'ibisanzwe nitegereza imodoka irinda irenga. Ubu si kuva papa Jeanne akomeje gusa n'ubangamira ubukwe bwa Jeanne na Eddie, nta kantu kabirimo koko ko yumvise izina rya papa Eddie akikanga. Ubu se twizere ko Destiny we yahindutse nta kibazo azongera guteza Eddie. Ntuzacikwe n'igice cya 54 cy'inkuru yacu umunsi wanjye wo gutungurwa. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu The Anonymous 250. Dukomeje kwishimira uko mukomeje kubana natwe, mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira izi nkuru dukomeje kubagezaho. Gusa kugira ngo izi nkuru zikugireho mu wa mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. General Donatien Uwajeneza, ibihe byiza.